Twongere tubabwire ngo turagarutse kandi tumeze neza. Nizere ko namwe mumeze neza agace kose muherereyemo. Ubusanzwe mumaze kujya mubimenyera ko iyo tuje tuba tuzanye amakuru mashya kandi ashyushye. Nitwa Niyongera Bernard. Yewe, nitwa Bigirimana Rora. Uyu ni wa mwanya bategereje ari benshi, Rora. Yes. Abantu bamaze gutera agatebe, tubabwire ngo iki, Rora? Batera agatebe bakiyegereze, ubundi tubazaniye ibivugwa n'ibiriho muri rusange. Ibivugwa n'ibiriho mu gisata cy'iyobokamana uyu cyane munsi. Cyane mu itorero rya Pantekote mu Rwanda, ADEPR. Yes. Hanyuma ngira ngo uyu munsi hari abantu batangiye kugenda bibaza ngo ibiri kuvugwa muri kino gisata cy'iyobokamana ni ibihe kuri uyu munsi? Ndagira ngo tubanze dutange ingingo z'ingenzi. Byongeye byabacitse, byongeye byabacitse, bingeraho kandi nababwiye ko nibajya bibacika ntabwo ndakabati nzajya mbivuga. Birongeye birapanyotse. Birongeye birabapanyutse. Ubundi byaracitse muri COVID, bavuga ngo paruwasi ya Kimisagara izavaho, ngo paruwasi ya Muhima izavaho, cya hafi bizavaho, mu Nyakabundi bizavaho. Ariko baza kuvuga ati rwose nimwihangane, ntabwo bizavaho. Ariko nyuma gatoya birangira bivuyeho. Byongera byabacitse rero. Byongeye byabacitse. Neza. Uyu mwanya ibyabacitse ni ibiki? Bantu mudukurikiye, ni ibiki muri kwibaza mu mitima yanyu? Ese mufite amatsiko yo kubimenya? Andika muti kagira inkuru. Aha. Aho Nanjye ngaho. rero naje, twateye agatebe, twaje. Ibyabacitse ni ibiki rero? Ubundi twagiye tuvuga ku mpinduka, ariko ubu noneho ziri kugera ku musozo. Twavuze indembo ko zizava ku 9 zikaba indembo 5. Paruwasi zizava ku 130 141 zikaba paruwasi 30. Ibyo byose byarabaye. Amatorero ko azava ku 3141 akaba amatorero 416 angana n'imirenge. Ibyo rero nibyo tuje gusobanura. Byabaye. Byabaye. Iyo turebye uturere turi mu Rwanda ni 30. Uturere 30. Reka utange urugero kuri utu turere tugera mu 10: Nyarugenge, Kicukiro, Gasabo, Ngororero, Nyamasheke, Rusizi, Kamonyi, Rwamagana, Nyagatare na Karongi. Ngiye kwibanda rero hano mu mujyi wa Kigali. Akarere ka Nyarugenge gafite imirenge 10. Imirenge 10, akarere. Akarere kose imirenge 10. Gafite imirenge 10. Hasigayemo amatorero atarenze 14. Mu mirenge 10? Oya se. Ko byaba birimo kuzanamo imbusane na rya jambo rivuga ngo urusengero rumwe mu murenge. Urakoze cyane. Ni ukuvuga ko hari umurenge ushobora gusigaramo insengero ebyiri bitewe n'ubuso. Rero ubwo ni ukuvuga ngo ahangaha niho abantu bese bibaza, baravuga ngo niba koko urusengero ari rumwe mu murenge, ni gute ahangaha habonetsemo insengero 14 mu mirenge? Mu mirenge 10? Ubwo biravugwa ko si turi muri Nyarugenge se? Yego. Itorero rya Muhima ryasigaye n'itorero rya Kiyovu rirasigara. Tubanza duhe bravo, bravo Muhima. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo, bravo. Yes. ADEPR Muhima, bravo. Bravo. Yes. N'itorero rya Kiyovu. Itorero rya Kiyovu. Hajya ubwo Kiyovu yubatse he? Kiyovu ni hirya, umanuka peyaje. Hirya gato y'ukuntu. Niho hahoze ishuri rya Bibiliya. Ubwo itorero rya Kiyovu naryo turibwire bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Hejuru cyane. Hejuru cyane. Ya, ubwo uri kumva ko hari imirenge yabonetsemo amatorero abiri. Kubera amakuru mfite ari menshi y'ibiriho bivugwa kuri iyi mihanda. Ha? Reka twigire muri Ubwo Gasabo. ayo yombi ari muri Nyarugenge? Ni mu Nyarugenge. Ubwo ni Muhima na Kiyovu. Na Kiyovu. Yes. None se ubwo ngubwo araba ari abiri gusa? Ubwo Nyarugenge se ntirimo? Oya, hari ahandi, hari ahandi mu wundi murenge. Mu wundi murenge? Yes, nabo habashije gusigara amatorero abiri. Ariko urumva umurenge wa Nyarugenge ugaragayemo amatorero angahe? 14. Umurenge? Oya, akarere ka Nyarugenge. Akarere. Ni amatorero 14. Hanyuma mu murenge? Mu murenge ni itorero rimwe. Umurenge wa Nyarugenge. Reka mbahe urugero. Nyarugenge si Umurenge umurenge? wa Kimisagara. Umurenge wa Kimisagara hasigayemo itorero rimwe. Hanyuma buretse tutaragera kuri iryo torero rimwe rya Kimisagara. Ni ukuvuga ngo Nyarugenge si umurenge? Ubwawo ni umurenge. Hanyuma Muhima iri muri uwo murenge? Mu murenge wa Muhima. ADEPR Cya hafi. Oya, tujye kuyafunguye. Tujye Harafunguye. kuyasigaye. Cya hafi. Oya, tujye kuyasigaye yemewe. Yes. Ubwo cya hafi ntabwo irimo, iriho towa mu wagiye. Oya, iri mu murenge wa Gitega. Aha. Reka tukumire ahangaha rero, Nyarugenge niho nshaka kubanza kureba. Itorero rya Kiyovu riri muri Mu murenge wa Muhima. Muhima ni umurenge cyangwa ni Nyarugenge? Ni Muhima, ni umurenge wa Muhima. Umurenge wa Muhima ari nawo Hari umurenge wa Muhima, hakaba n'umurenge wa Nyarugenge. Buriya ni ukuvuga ngo umurenge wa Muhima uri mu itorero rya Muhima. Yes. Hanyuma umurenge wa Nyarugenge ukabamo i Nyarugenge ku cyicaro. Ukabamo na Kiyovu. Oya. Kiyovu iri muri Muhima, mu murenge wa Muhima. Reka da. Ye. Yabaye nka data. Cyane. Ibintu n'ibitangaza. Aha twagiye. Twagiye. Ubwo rero itorero rya Cyahafi riri mu murenge wa Gitega ryasigaye. Ryasigaye. Yes. Umurenge wa Kimisagara harimo Nationale hejuru kuri Egitorogaz, hakaza Mukovi hejuru y'Abadivanisite, hakaza Kamuhoza twavuyemo, hakaza na Katabaro. Yego, Katabaro. Hanyuma Nationale, Katabaro na Kamuhoza. Na Mukovi. Na Kovi. Ni amatorero ane. Ni amatorero ane. Aha. Ariko Katabaro yavuyemo. Hari amatorero atatu akora. Reka da. Bivugwa ko hasigaye itorero rimwe. Hamuyamu. Kuri kw'Imana. Ubwo ni irihe rero muri aya yandi atatu yose yarasigaye? Yego. Ubwo harimo rimwe. Rimwe. Amahirwe turayahande. Kuri kw'Imana. Amahirwe turayahande. Amahirwe turayahande. Biri kuvugwa kuri iyi mihanda. Iyo tuvuze ngo biravugwa, ntabwo twe tuba dushinzwe kubikonfirima. Biravugwa ko Ni ibirimo bivugwa. Ni ibirimo bivugwa. Biravugwa ko itorero rya Nationale ariryo ryabashije kurokoka. Oya se? Kandi ariryo nongeye kuvuga rishobora gusigara. Impamvu ngo ryarokotse, Mukove ngo ni insengero ebyiri zegeranye, ngo kandi ntabwo bishoboka kuko Abadivanisi na ADEPR nta metero 50 zirimo. Yego. Urusaku rero rurakururana. Noneho Kamuhoza naho ni mu baturage, ngo nta n'ibikorwa remezo itorero rifite byunganira leta muri rusange. Kamuhoza ruriya rusengero rwafunguye. Ibyo ni ibivugwa, ibyo ni ibivugwa. Aha. Buriya Kamuhoza, ariko ntabwo myumva ukuntu Nationale yarusha Kamuhoza. Egare ibivugwa, turabisesengura. Ngo impamvu ka Nationale hasigaye, ngo ni uko bafite urusengero rwa etaje. Gusa se? Bafite urusengero rwa etaje rushobora kwicaramo hasi no hejuru, bigatuma hajyamo abantu benshi batandukanye. Narababwiye ngo mwubake ama etaje murananira. Ariko si igihe twahereye tuvuga ko umutungo wari uw'abarokore, habuze iki? Kuki batubaka? Badashishikariza abakirisitu kubaka insengero za etaje. Aha reka twikomereze. Dusimbukiye muri Gasabo. Muri Gasabo, akarere ka Gasabo gafite imirenge 15. Imirenge 15. Imirenge cumi 15. n'itanu. Ubwo abantu nibumva akarere ka Gasabo, bahere hano. Hano Nyabugogo. Aha. Nyabugogo neza. Bagende bakore kuri Muhazi. Yes. Bakore kuri Muhazi. Za Kayanja. Bagende, banagende bagarukire Za hafi Gikomero. hafi ya Nyagasambu. Iza hafi ya Nyagasambu. Bagarukire hafi ya Nyagasambu. Aho ngaho. Banyure inyuma y'Igikomero. Bakate kuri Muhazi. Bazenguruke kuri Muhazi. Bagaruke hasi z'akanya vuba. Ubundi bagaruke hano mu mujyi wa Kigali. Amaminisiteri yose akomeye ari muri Gasabo. Na Dove Hotel muri Gasabo. Na Dove Hotel muri Gasabo. Noneho bivugwa ko hasigamo amatorero 15. 15. Ubwo uri kumva ko n'itorero rimwe mu murenge. Yego, kandi hari imirenge 10. Hasigaye amatorero 19, imirenge 15. Ubwo ni ukuvuga ngo harimo naho imirenge yagiye igira abiri. Abiri. Urugero, Gasave n'Abatsinda. Batsinda yarifunze, ariko Imana igiye kuyifungura. Havese. Neza neza. Batsinda. Batsinda. Ko rusengero ruri haruguru. Yes. Haruguru, haruguru. Haruguru. Ariko niba ngo umurenge, ngo itorero rya Batsinda riri mu murenge wa Kinyinya, kuko muri Kinyinya yose nta rusengero rumwe rurimo rufunguye. Utabeshye? Ariko siko negeze mbibona ejo bundi muri comment babitubwira. Yabitubwira. Ngo nta rusengero ruri muri Kinyinya rufunguye. Yes, ariko bikavugwa ko itorero rya Batsinda na Kinyinya biri mu murenge umwe wa Kinyinya. Ariko buriya kubera iki Kinyinya nta rusengero ruhari? Buriya mpamya Urusengero rwari ruhari ni rwa rundi Safari yayoboragaho. Yego. Rwabaga hirya. Hirya. Haruguru mu Bigutiya. Aho ngaho. Sibyo ra? Yes. Urwo rusengero ngo rwagize ubutaka butoya. Bwagize ubutaka butoya, ariko ubu barakoze, barazamuye neza, bimeze neza. Kuko mu mujyi wa Kigali ngo leta rega ni umubyeyi, ngo bazagabanya bashyiremo imiyaga kugira ngo abarokore bawusengere ahantu hujuje ibisabwa. Bakomeze baryoherwe. Yes. Ubwo uri kumva ko Nubwo mu Birembo wapi? Wapi, mu Birembo se, mu Birembo wapi? Ayaya. Ni itorero rimwe mu murenge. Bo twagiye. Twagiye. None aho reka tuhave. Reka Reka tuhasimbuke. twigire mu karere ka Kicukiro. Umurenge wa Kicukiro ufite amatorero 10. Amatorero 10. Imirenge 10. Ni imirenge 10. Hakabamo amatorero. Hasigamo amatorero 14. Naho bagize amahirwe. Urumva bajya kunganya na Nyarugenge. Ariko Kicukiro Banganya na Nyarugenge. Umenye Uziko banganya n'umurenge wa Nyarugenge wa? Umenye Kicukiro nako ni akarere karekare kanini. Kicukiro ihera hano. Hano mu Rwampara. Hano CGM. Ikagenda igakubita mu Bugesera. Ku Kagera. Ku Kagera hasi. Hasi bakita Akagera, ni Ni Akagera Akagera. Cyane, Nyabarongo. Oya, ni Akagera. Ni Akagera se? Buriya nuko abantu babyitiranya, ariko iya ni Akagera. Ni Akagera. Ubundi Nyabarongo, Nyabarongo ni iriya ya hano. Ya hano ku Ruyenzi. Ubundi Akagera bivuga ko karoha muri Nyabarongo. Si byo se? Yes. Akagera karoha muri Nyabarongo. Ni muri Nyabarongo. Rero kariya gaca hariya ku Bugesera, kariya ni Akagera. Ni Akagera. Hanyuma Nyabarongo yo ituruka za Rwabusoro. Za Rwabusoro. Si byo? Yego. Ngira ngo hanyuma ibiturutse ruguru iyo ngiyo. Kariya ni Akagera. Nawe urabyumva nyine, hasigamo amatorero 14. Ayaya. Kandi Kicukiro irakomeza ikagenda na za Masaka. Yes. Hey! Na Masaka. Na za Masaka ni Kicukiro. Iragenda igakubita no mu Kagarama, ikambuka ikamanuka hepfo za Karembure. Za Karembure. Wampaye inka. Reka nkubwire. Za Kigese. Za Kigese. Hajya bahita Kigese ni Ni Kagasa. Kagasa, za Kagasa, za Kagasa. Uri kumva ko amatorero yasigaye ni menshi. Ni menshi. Reka dusimbukire mu ntara rero. Twagiye mu Mu ntara. karere ka Ngororero. Amaye nka da. Akarere ka Ngororero gafite imirenge 13. 13. Aka karere ko ari hatarira. Ni akarere gahereye kuri i Gatumba, kakagenda kakagera mu Gishwati. Hamu yamu. Kuri kw'Imana. Ari akarere Ari akarere kamwe. Shaka, akarere karakomeye. Oh, akarere karakomeye ngo, kandi bivuga ngo ko ariko karere ka mbere mu Rwanda kabonetsemo umushumba wa ADEPR wahize abandi ku rwego rw'igihugu. Utabeshya se? Mu gutanga gisozi. Kwaje kwa kashi. Kuko niwe mushumba, aka karere niko kabonetsemo umushumba wa mbere wahize abandi ku rwego rw'igihugu. Hariyo umutungo. Umutungo gusa? Hariyo umutungo. Hariyo na zahabu. Bazabubakire hoteli. Hariyo na korota. Ahubwo sinzi impamvu ADEPR itarashyira umushinga wa hoteli. Buriya birashoboka. Hakinjiza. Hakinjiza. Aho ntihabura abantu bajya muri Nawe reba aka karere, ariko kabonetsemo paruwasi, kabonekamo umushumba wahize abandi ku rwego rw'igihugu mu gutanga gisozi, akaba uwa mbere ku rwego rw'igihugu. Aha ngaho arakubiye. Uwo mushumba se aracyari muri système cyangwa bamujyanye mu zabukuru? Oya, bamujyanye mu zabukuru. Naruhuka, yakoze byinshi. Ariko aratuje, ameze neza. Urumva yakoze ibintu byinshi Njyewe mperutse no bikomeye. kumusura, namusengeri we mu rugo. Ni umukire. Umukire. Umva ko ni umuntu wakoze imibare myinshi, aba agomba kuruhuka. Ni umukire, yayoboye ku Kabaya. Yego. Na korali Mawusi iherutse kujya kumuha inka. Urumva atari umukire? Nguwo ararivuga rikagerayo. Rikagira noneho ahantu afite inzu, yayubatse ku isambu, ariko munsi hasi bahita hehe? Uyu umanuka ujya hasi ni Mu gishanga. Mu gishanga. Hafite ibiraro by'ingurube. Ni umworozi. Birenga, hafite ingurube zirenga 600. Uwo bamwita umushumba mworozi. Akagira inka nziza, afite amashyo, sinakubwira, amasambu yabyaye abana bari hejuru y'10. Iwe zirakamwa. Iwe zirakamwa. Nageze ama inshyushyu neza y'umuhama umeze neza udafunguye. Watuma inyota imfata. Ndavuga ati: "Mushumba, unyiciye inyota." Wenda iyi nzayigenderaho amezi 6 nk'uko tubisoma muri Bibiliya. Yubahwe. Ha! Imirenge 13 igize akarere ka Ngororero, hasigayemo itorero rimwe rimwe mu murenge. Ngo? Itorero rimwe mu murenge. Rimwe mu murenge. Yes. Ubwo ni ukuvuga ngo hari amatorero 13. Ubwo ni amatorero mu mirenge 13. 13. Ubwo ho ni ukuvuga ngo nta torero ryigeze rigiramwo insengero ebyiri. Oya. Ariko rero reka nkubwire, buriya mu bantu batuye mu cyaro, bari bakwiye kugira ahubwo amatorero abiri, kuko bagiramo ingendo ndende. Oya, bagiramo ingendo ndende. Zitagiramo transport. Ni ukuvuga ngo nibura ni Kigali, umuntu abona ahantu akozaho tap and go. Yes. Tap and go, akabona imodoka ari ku giciro gihendutse. Ariko mu cyaro hari igihe bisaba gutega moto gusa kandi aturutse kure. Bari bakwiye gushyiramo amatorero abiri. Oya, umushumba mukuru wa ADEPR byigeho. Iki kintu bakirebeho. Bakirebeho. Akarere ka Nyamasheke gafite imirenge 15. Imirenge 15, hasigayemo amatorero 17. Akarere kose ka Nyamasheke? Ka Nyamasheke. Mu mirenge 15? 15. Harimo amatorero 17? 17. Hanyuma ubwo urumva naho bageze amahirwe yo kugira muri ahagiye harimo amatorero abiri. Amatorero abiri, yes. Aho ngaho ubwo Bamwe bibajije ngo itorero niba ngo ari irya Buhoro, ngo niba ari itorero rya Ngange, ngo harasigaramo irihe? Ngo kuko ngo icyahoze ari paruwase ya mu bo twavuganye bari hariya, icyahoze ari paruwase ya Ngange, ngo harimo amatorero menshi bakoze mu bujuzi ibisabwa. Ni ukuvuga ngo muri Ngange harimo amatorero menshi. Menshi icyahoze ari paruwase. Paruwase ya Ngange. Yego. Uriya irimo itorero rya Ngange nyine kuri paruwase. Yego. Yego. Buhoro. Hakabamo Buhoro. Yego. Buhoro se buriya iri muri Ngange? Iyi yari muri Ngange. Buhoro? Iye. Hafi yo ku Iperu? Hafi yo ku Iperu. Eh? Hakazamo Mwasa. Oya se? Iyi. Paruwasi ya Ngange? Iya, paruwasi ya Ngange yari ihuje amaparuwasi niba atari atatu, n'amaparuwasi agera muri atanu. Hakazamo Mwasa? Iyi Mwasa. Mwasa buriya iri muri Ngange? Iri muri Ngange. Hakazamo Misirimbo? Ah, za Misirimbo wa za Misirimbo bagiraga samaki. Hakajyamo Gasovu. Za Gasovu. Za Gasovu rwose. Abantu bo Gasovu. Bahinga ikawa cyane. Abantu bo Gasovu ariko turabasuhuje. Abantu bo ku Gasovu turabashoboye. Karamba ahangaha irubona ku Karambo. Rwose. Bari abaririmbyi b'i Gasovu bose turabashoboye. Abari mu Rushyarara. Aho ngaho rwose mu Abadukurikiye bari mu rya Sagara. Bose turabashoboye. Abari Kagunga. Aho ngaho za Kagunga. Za Kagunga. Ariko I Kagunga hameze neza cyane. Abari i Karengera. Karengera. Aha ngaho kwa Batobure. Kwa Batobure. Abari mu Kirimbi. Bose mu Kirimbi. Abari ni henshi. Abari ku Rupango. Ku Rupango. Abari hakurya ku Kirehe. Abari Hanika. Ah, Ihanika. Mu Rugarizi. Ah, b'abadiyakoni. Abari mu Bitabasi. B'abadiyakoni bacuruza igisheke hari Ihanika. Amazi yahise anyuzura akanwa. Ariko umwuka basobanura icyo tubabwiye. Umwuka basobanuriye. Yes, ubu kumva ko n'aha ngaha ni ibitangaza byabaye. Reka twikubite mu karere ka Rusizi. Mu Rwanda, akarere ka Rusizi niko ka mbere. Kagize gate? Imirenge myinshi. Kagize imirenge myinshi? Gafite imirenge myinshi. Gafite imirenge ingahe? 18. Imirenge 18 mu karere ka Rusizi. Wabyumvishe? Ca, uyu muyobozi waho afite akazi. Afite akazi. Abagiye mukorera kaba kenshi. Gakawa. Gakoze. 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 Gafashe. Harimo agasukari gakeya. Bamukorera katekawe. Urumva afitemo urugendo. Harimo urugendo rurerure. None akarere ka Rusizi gahereye mu Bugarama. Yego. Inyuma iyo Inyuma. ku mupaka w'Uburundi. Ku mupaka w'Uburundi. Yego. Ishyamba rya Nyungwe ryose, akarere ka Rusizi kagabana na Kibira. Na? Na Kibira. Ariko tubanze dusuhuza abantu bari Bari Bweyeye. Bari mu Bweyeye. Bari mu Bweyeye. Hirya iriya. Abo bose turabashohoje. Kugira mu Bweyeye ni urugendo. Ah, harimo urugendo rurerure. Ah, hari ikigo nabonye cy'ingabo rero hariya. Ikigo cya gisirikare. Ikigo cya gisirikare. Abantu badukurikiye bari mu kigo cya gisirikare i Bweyeye. Bweyeye. Turabasuhuye rwose. Bweyeye. Narahageze numva ni heza cyane. Noneho akarere ka Rusizi kakaza kagabana n'akarere ka Nyamasheke. Urakabona? Bihurira, ni ukuvuga ngo akarere ka Nyamasheke gahera hano hafi yo ku Buhinga. Hafi yo ku Buhinga. Sibyo? Aho ngaho gatoya. Niba atari hano za Mwaga, ni hafi gutyo. Ni aho ngaho hagati aho. Mu Mwaga. Yes. Kakagenda Rusizi gikubita ku kirwa cya Nkombo. Ni ukuvuga ngo karagenda. Yego. Akarere ka Rusizi gafatira za buriya za nuza, buriya nuza hariya aho bita mu Bushenge, ni muri iki? Mu Bushenge za Mukoma. Bushenge ni muri Nyamasheke cyangwa ni Rusizi? Bushenge. Bushenge ni Nyamasheke. Bushenge ni Nyamasheke. Na Mukoma. Yes. Ariko iyo umanutse hepfo gato muri Mwito, Hepfo gatoya. uba winjiye muri Rusizi. Muri Rusizi. Hanyuma ukambuka Mwito. Aho ngaho. Aho bita kwihepfo. Aho kwihepfo. Dusuhuza abantu bari kwita Aho ibiro. abantu bari kwita ibiro. Kwita ibiro no kwihepfo. Bose turabashuhuje. Turabasuhuje cyane. Ubu uri kumva ko ni akarere kanini. Abantu b'Ikibumba nabo batagira ishyari. Batagira ishyari. Hanyuma rero ako karere bigifashe gute? Aka karere kasigayemo amatorero 20. Amatorero 20 mu mirenge Ye 18. 18. Yes. Umurenge ibiri niyo yagizemwo amatorero abiri. Amatorero abiri. Sibyo? Yego. Birumvikana. Birumvikana. Hakaza rero iki ni icyegeranyo, akarere ka Kamonyi. Akarere ka Kamonyi. Gafite imirenge 12. Ni amatorero 12. Akarere ka Kamonyi gafite amatorero cumi ne 12, kakagira n'imirenge 12. Ubwo ni itorero rimwe rimwe. Rimwe mu murenge. Rimwe rimwe. Yego. Hakaza akarere ka Rwamagana. Ariko abantu bari i Kamonyi baratwumva. Ariko i Kamonyi buriya baratwumva. Abantu bari Igihinga. Igihinga. Za Remera Rukoma. Musambira. Ahantu bita ku Mugina. Abantu bo ku Mugina. Tuhuje umupasitori. Wa wundi w'inshuti yacu. Wa wundi w'inshuti. Wa wundi w'inshuti yacu we, hayayaya, ntumuvuge izina. Umupasitori witegura gusengerwa. Ntumuvuge izina. Ariko ntabwo namuvuga izina. Abanyeshyari barahari. Barahari. Ariko ni umudamu mwiza cyane. Nsuhuze na Pasiteri Karegeya, njyewe ndamuvuze, Karegeya hirya iriya za harya bahita Ubwo se- Kayenzi. Ni Kayenzi. Ni Kayenzi buriya? Ni Kayenzi, Karama umanuka. Kayenzi. Urabona utambitse umuhanda wa Remera Rukoma, hari ahantu ugera hirya ugata umuhanda ujya Remera, ugakata ibumoso, bahita Kayenzi. Karegeya se muraziranye? Umupasitori w'umunyamavuta. Yego, w'umunyamavuta. Pasitoro w'umunyamavuta w'umunyamwuka. Yabaye nka data, ni umupasitori w'umunyamavuta. Umuriro wari ugiye ariko batuyanganire. Ni umupasitori w'umunyamavuta. Ndamusuhuje, yari afite ububyutse cyane. Sinzi niba akiri muri système, ariko yubahwe. Hanyuma se dirigeant wakoresheje Ovayere muri ULK uramuzi? Aloyizi. Aloyizi se? Eh. Aloyizi ari kubica bigacika, afite umuryango noneho bo bakamejeje kuri YouTube. Buriya rero ni umwana wa pasitori Karegeya. Utabeshya se? Ni amakuru ndayafite 5 kuri 5. Eh? 5 kuri 5. Niko bimeze. Ayo ni amakuru mfite. Wa. Biranejeje cyane. Mbega inkomoko, hari isoko. Hari isoko. Ariko Karegeya yakundaga abanyamwuka. Na n'uyu munsi. Akunda abanyamwuka. Na n'uyu munsi ni umunyamwuka. Ntabwo agomba kugira abana batari abanyamwuka. Yes. Kirazira. Mu karere ka Nyagatare rero, Nyagatare. njyewe havutse harimo amatorero menshi kubera akarere ka Nyagatare gahera hasi Kagitumba. Gahera Kagitumba. Yego. Ku mupaka wa Uganda. Kakaza kakagabana n'akarere ka Ka Gatsibo. Ka Gatsibo. Nibyo. Na Gicumbi. Kagabana na Gatsibo. Na Gicumbi. Kakagenda kakongera gakora kuri Gicumbi. Kuri Gicumbi. Ruguru. Yes. Ni ukuvuga ngo akarere ka Nyagatare Yego. karaza kagakomeza za Nyagashanga. Za Nyagashanga. Kagakomeza za Karangazi. Za Karangazi. Kakagenda za Ryabega. Za Ryabega. Kakajya za Rukomo. Kakajya za za Nyangegene. Yego. Yego. Mimuri yose niho. Mimuri. Uri kubyumva? Za Cyabayaga hose. Za Cyabayaga. Na za Bwisige. Ambuka hakurya za hari ahantu wambukira uvuye munsi, uvuye mu mujyi. Mu mujyi. Uciye muri rya shyamba. Yego. Bahita gute we? Ukajya Abantu hari banyibukije. hariya ku gishanga, ukambuka hakurya. Umanutsemo hamwe hajya haba ibitera mu ishyamba. Ukambuka hakurya, nibagiye izina ryawo. Nibabyandike muri comment. Satani naturiganyije. Satani ariko atsindwe kuko murabyandika muri comment. Ako karere kasigamo amatorero menshi. Aka karere rero kagize umugisha. Kagize umugisha. Kagize umugisha pe. Ariko siko gusa, n'akarere ka Gicumbi. Akarere ka Gicumbi. Eh. Buriya nako kagize amatorero menshi. Kagize amatorero menshi. Angahe? Ntabwo nabashije kuyamenya, njyewe nagiye nibanda aho bagiye banyakira. Ahantu wagiye unywera agacyayi. Aho bazi kogereza umushyitsi. Aho bazi kogereza ibirenge umushyitsi, yego. Yes, nguko rero icyegeranyo twari dufite cy'amatorero agiye gusigara mu mirenge. Icya kabiri, inzandiko barangije kuzisinya kera. Abantu bamaze guteraho kashe. Guteraho kashe. Abakomeye. Aha. Abakomeye bamaze guteraho kashe. Amazina yarangije kurobanurwa. Yego. Abazahabwa kashe barangije kurobanurwa. Abazazihabwa barangije kurobanurwa. Mbese reka duhumurize umuntu utazabona itorero. Tunahumuriza abantu batiyumvisha. Batiyumvishe. Za Bugesera. Za Bugesera. Za Kirehe. Za Kirehe. Za Ngoma. Za Ngoma. Za Rwamagana. Za Rwamagana. Za Kayonza. Za Nyabihu. Hari abantu benshi Ubwo batiyumvisha. uri kumva twa twakoze icyegeranyo. Za Huye. Za Huye. Za Ruhango. Za Na Gisagara. Nyanza. Na Nyaruguru. Na Muhanga. Yes. Hari abantu benshi batiyumvisha. Batiyumvisha. Ni ukuvuga ngo rero mwebwe mutiyumvisha, Yego. ntabwo ari uko mutari muri système. Mutari muri système. Namwe murimo. Namwe murimo. Ariko hari ibyegeranyo twe dufite twabashe kuba tubaye tubasomeye. Ahubwo andi makuru duhaye abakirisitu, umushumba wa paruwasi, yego, yagiye agera kuri terrain ku rusengero ruzafungurwa. Buri mushumba wa paruwasi. Wa paruwasi uko ari 30. Yagiye agera kuri terrain kugira ngo arebe urusengero rukinguye ko rwujuje ibisabwa, kugira ngo arebe urusengero rufunze ruteganywa kuzafungurwa ko rwujuje ibisabwa. Ejo bitazamugwa hejuru. Ejo bitazamugwa hejuru. Ega iyo turebye dusanga bano bashumba bariho muri iki gihe ni abahanga. Ariko abana barize. Aba barize. Barize. Kandi bari mu mwuka w'Imana. Barize. Bari mu mwuka w'Imana kandi barize. Basoma. Basoma rwose 5 kuri 5. Ayo niyo makuru rero twari dufite. Yes. Ubu ntitwashimira abantu? Tutarashima, ku itorero ririho umushinga uterwa inkunga na Compassion International. Yego. Uwo muyobozi uhari barangije kumuha kashi kera. Ya Compassion se ya ki cyangwa ni iya ADEPR? Ubwo uri kumva umushinga wa Compassion International ntabwo ari uwa ADEPR. Cyokoze uterwa inkunga aho uri wegereye abaturage. Yego. Kubera ibyangombwa bagenda basinyaho, bagiye bahashyira umuyobozi wujuje ibisabwa, bakamuha kashi mu ibanga. Y'iki se? Urakoze cyane. Ni ukuvuga ko iyo umushinga uri kuri Compassion w'itorero aho ngaho, urugero niba uri i Buhoro, bariya bana iyo bagiye kuhashyira umushinga. Baramanza bakagenzura. Ntabwo uwo mushinga bazawimura kubera ari ubufatanye na ADEPR. Yego. Hari ibyangombwa bateraho amakashe bituruka ku mushinga bakaza muri ADEPR, umuyobozi, kuko umuyobozi w'itorero cyangwa umushumba wa paruwase niwe uhagarariye ibyo bikorwa byose. Bagateraho kashe. Bivugwa ko yuko rero umuyobozi wese w'itorero agiye guhabwa kashe, ahabwa imfunguzo, ahabwa intebe, wampaye inka. Yizungurutse. Yizungurutse, ahabwe kofi. Ku buryo ntacyo akena. Ese yakeneye? Ariko nibyo, koreye Imana neza ntacyo akena. Reka, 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 reka. Kandi ngo ntawakoreye Imana ngo yikorere amaboko cyangwa Kirazira. ngo yicwe n'inyota. Kirazira. Yego. Noneho ahabwe buri kimwe cyose. Ntarava ahangaha. Iri torero rigiye gusigara mu murenge rizahabwa umushumba wujuje ibisabwa. Ariko niba bandi twavugiye, nibabyandike muri comment, bavuge ngo kagira inkuru. Kagira inkuru. Ba bandi bafite diporome ya AD bari muri système. Mwebwe bimeze bite? Aho ngaho rero bazungiriza. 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 Ayo ni amakuru dufite. Babe bicinye icyara. Rega ejo bundi ngo hari umushumba umwe hano mu mujyi wa Kigali yagize ihungabana. Ikirisiti agifite, lisiti y'amatora azasigara, ahita abisoma mu rusengero atahawe uburenganzira Biranyerera, biramucika no hasi ngo Oya, pi. Buriya ni umwuka. Yagira ngo avungurireho ku bantu. Arabisoma ngo muri Nyarugenge, muri Gasabo na Kicukiro hazasigara ibi. Abandi batega amatwi. Bose, bose, bose batega amatwi. Aza kuzamenya ko yacitswe nyuma. Aza kuzamenya ko yacitswe nyuma. Umwuka yamaze kubwira amatorero. Uzi ukuntu abakoresha be bamubwira ati: "Kubera icyo wabisohoye igihe kitaragera?" Ngo umuvuduko wari wazamutse. Urumva nyine hypertension ye gada. Ngaho nguko rero ni ayo makuru dufite. Ba bantu twajya tuvugira bafite diporome ya AD bari muri système cyangwa abari kwiga bagiye kungiriza muri rusange. Ariko mu gushyira abantu mu nshingano bazibanda cyane cyane abafite ubuhamya bwiza bari kwiga muri kaminuza zigisha iby'iyobokamana. Ubu ngubu hari abo namenye i Masaka. I Masaka. Bari kwandika igitabo. Ameze neza. Bari ku rutonde, ariko niba biba ngombwa ndadusoma. Reka turwe. Bari ku rutonde, bari ku mbega we. Atubihorere Abagore bafite uburanga bagiye kungiriza mu maparuwasi. Sha, reka nkubwire. Cyo nzi. Umwuka Wera yamanutse Kabaye. ahindura byose bishya. Kagize gute? Iyo Umwuka Wera ahindura byose bishya. Abagore cyane cyane bazibanda ku bagore, abapasitorikazi nibo bazibandaho, ariko n'abandi bazabibandaho kuko turi mu mpinduka. Yesu abahe umugisha. Reka tubashimire, tubabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka. Ngaye nguko, nimwandikemo aho ngaho ibitekerezo byanyu uko mubyumva. Hanyuma hari nimero zacu ziba ziri aha ngaho munsi, wazihamagara, ariko tutanarindiriye ko uzireba aho hasi. Njyewe mwumva nitwa Nongera Bernard, nimero yanjye yitwa 0788497996. Njyewe nitwa Bigirimana Rora, nimero yanjye 0783826021. Twibutse abantu ko izi nimero zitavuga gusa, ubwo ziba no mu kanyenyeri. Ziba no mu kanyenyeri. Umwuka Wera bungurira. Tugera ku musozo rero. Yego. Turimo dutegura ikiganiro cy'ubusesenguzi. Niba ari urusengero rumwe mu murenge, yego, kandi abakirisitu ba ADEPR barenga miliyoni 3 bakaba barakoze, baratanze imitungo, baratanze imbaraga, baratanze amafaranga, yego, bikaba bigiye kurangira zino nsengero zidafunguye, igihombo kizabazwa nde? Bategereze mu kiganiro. Bategereze mu kiganiro. Yesu abahe umugisha. Hanyuma ibitekerezo byanyu mukomeze mubiduhe. Amen. Sawa.